Deka tubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki enye ukwezi n'ukwa karindwi umwaka n'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Iki ni ikiganiro cya kabiri kuri uyu munsi wa kane. Uni wiriwe? Wiriwe neza. Amakuru. Amakuru ni meza, amakuru nayo kwishimira kwibohora ku Rwanda. No gutekereza kuri ejo hazaza harwo gukomeza kugira uruhare mu gusigasira ibyagezweho. Uyu munsi nabonye ibirori byari ibirori muri Stade Amahoro I Remera, stade nziza, stade ivuguruye, stade ijyanye n'igihe ku rwego ku ruhando mpuzamahanga. Ya ni bintu bya biryoheye amaso abanyarwanda baboneho kuhahurira ari benshi wenda n'abadakunda ibikorwa by'imikino baje kureba ibyagezweho akarasisi keza k'abasirikare abanyarwanda bakeye umuyobozi wabo akeye byari ibintu bitanga icyizere rwose ko u Rwanda rugana heza. Umuyobozi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagize ati yavuze ko mbere na mbere ashima inzego z'umutekano zagaragaje kwitanga cyane mu bihe byo kubohora u Rwanda ndetse na nyuma yaho, ariko anakangurira urubyiruko cyane cyane abari munsi y'imyaka 30 kwitegura kuba barwanirira igihugu cyabo barinda ibyo ababakuriye bafashijemo igihugu. Umva yagarutse rero ku mahoro n'umutekano muri rusange, ariko yerekana ko igisirikare cy'u Rwanda gihagaze neza cyane ku buryo ngo mu bushakashatsi bwakozwe ari rwo rwego rusha izindi kugirirwa icyizere n'abanyarwanda. Akanereka rero n'urubyiruko ko rufite inshingano zo kubirinda kugira ngo amahoro asagambe mu banyarwanda. Iri jambo umukuru w'igihugu yagarutseho agaruka ku rubyiruko kuri wowe Boni wakuyemereye isomo. Nakuyemo isomo ry'uko iyo ushaka ko ibintu wakoze biramba ntubyihererana utegura abazabisigasira mu rubyaro rwawe cyangwa mu bawe bazasigara mu isi. Rero hari ibyo aba dufata nk'intwari barimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abandi bari bafatanyije urugamba bakoze yego, ariko kandi nawe muri cyagiye cyo gutangiza urugamba rubohora igihugu icyo gihe ari mu myaka y'urubyiruko yari mu myaka y'urubyiruko yari muri 33 na ubwo rero urabona ko hakenewe imbaraga zacu abakiri bato byongeye kunyereka ko dufite inshingano nubwo wenda zitaremereye cyane nk'izo bariya bahuye nazo kuko bahereye ku busa cyangwa bagaca mu ngorane zirenze urugero, ariko nta gihe cyo kuregeza dufite nk'abanyarwanda cyane cyane urubyiruko. Umwanzi w'u Rwanda cyangwa se urwifuriza gusubira habi nta gahenge dukwiye kumuha, ntabwo tugomba kudamarara muri make mu magambo make. Uyu mwanya urubyiruko ni nk'aho umukuru w'igihugu yavuze ati mureke gusamara, mureke kudamarara, dore ko abari urubyiruko bafata igihugu kugeza amagingo ayangaya mu by'ukuri imyaka irimo iricuma. Nimwe rero mugomba kubasimbura, nimwe mugomba kubaka igihugu mugacumburira aho ababyeyi banyu bagejeje ndetse naho bakuru banyu bagejeje. Mu by'ukuri rero ikiriho urubyiruko nimwe mubwirwa, ntabwo igihugu gikeneye rwa rubyiruko rw'abasinzi, ntabwo igihugu gikeneye rwa rubyiruko rwambara ipantaro rukayambarira hasi y'ikibuno, ntabwo igihugu gikeneye rwa rubyiruko rwishwe
n'urumogi ntabwo igihugu gikeneye rwa rubyiruko rudafite mu mutwe nta matirite boni ari kintu maze kubona ikintu bita matirite ni ikintu gikomeye muri societe gukura mu mutwe cyangwa se kugira imyumvire iri ku rwego rwo hejuru rwego rwo hejuru yego buriya ari giye ubona umuntu mu byukuri ukabona no muhanga no mwishura bo wa mbere urumva azana amanota 90 ariko nanone wajya kureba matirite yiwe ugahita ubona ko ibyo ari ibintu bihabanye iki kintu warakibonye hari icyo bita kugira ubumenyi ubumenyi tukura mu mashuri ariko hari n'icyo bita ubwenge ubwenge wisdom ubwenge rero n'ubumenyi ari ari wisdom na gusa si intelligence intelligence na wisdom kuba uri intellectuel nyine kuba warasomye bitandukanye no kuba uri umunyabwenge ufite ubwenge bwa kubesha karemano ubwenge karemano nusanga umusaza atarize atarakandagiye mu ishuri ariko management y'ibintu bye iri ku rwego rwo hejuru nicyo rero dushishikariza aturubyiruko ruhanzwa amaso ati ibyo abakuru kuri mwe bakoze barabikoze ariko mwe babahanze amaso kugira ngo igihugu mukigeze kuri umva ati kwibohora nyako gutangira iyo urusasu rw'imbunda rutagihari burya mwirinde umuntu bazanaho imirwano mwirinde umuntu ubahungabanyiriza umutekano icyo umutekano ni mugikemura mukanashyira imbere iterambere ibyo mushaka byose muzabigeraho ari nayo mpamvu ubona ubona umuntu umuntu bakamwibeshyaho yuko ashobora kuba ari umuyobozi nta kindi kintu kimuvangiye kuko nkunda kubivuga hari abavangira abandi mu kazi bakabananiza sibyo ariko noneho nanone nta kindi kintu kimuvangiye ukabona umuntu bamutuye nk'umuyobozi ariko matirite ye iri hasi sabo dukeneye rero rubyiruko mubyumve neza dukwiriye kuzamura imyumvire urumva kandi byose birashoboka ahasigaye ukicara uvuga uti iki gihugu ko ababyeyi banjye bafite aho bagikuye njyewe uruhare rwanjye ruzaba uruhe hari umuntu uherutse kuvuga ijambo rirankorogoshora aravuga ngo niba utemera imana kuko bibiliya niyivuga ikavuga iti gira neza uko wasanze isi imeze uyisige isa neza kurusha uko wayisanze niba utanemera imana ariko niba warageze ku isi uzasiga inkuru nziza ku isi uzasiga amateka izina ryiza inkuru nziza imusozi yego imusozi urumva so warubyiruko we turabizi ahangaha baradukurikirana nubwo tuvuga ibintu biremereye ariko benshi ndabizi baradukurikirana kuko turabibona no muri statistike za YouTube dusanga kuva ku myaka 16 abo bantu baradukurikira cyane urumva kuba wicara ugatekereza ukavuga ati niki nasiga kuri iyi si abantu bazanyibukiraho cyiza ariko si kibi urumva niyo mpamvu muri sosiyete rero ukenewe niyo mpamvu ukwiriye gucumbukura aho ababyeyi bawe bacumbikiye urumva niyo mpamvu iki gihugu kigomba kuba paradizo biturutse mu biganza byawe no mu bwenge bwawe ntabwo ari ibintu byikora ntabwo bihubuka mu kirere ngo bitugweho gutyo gusa ni ibintu biharanirwa kuko ibyo tubona mu bihugu bitandukanye ibihugu biri gusigara inyuma mu iterambere ibihugu bitaha amazi robine y'amazi abandi bari gutaha stade amahoro nari umusenyeri ntabwo namukunze umuntu wihaye imana n'ugira inama perezida iyi foto urayizi narayibonye ariko burya
Arije wihaye imana abameze nkuri kubahiriza umuhango gusa nyine kugira ngo bigaragare ko yahageze ariko akaba nta kintu ya nta nama yatanga ariko hari abantu bubaha abategetsi reka ndeke kubita abayobozi mbita abategetsi bakabubaha buhumyi kwa kundi usanga n'umutegetsi ashobora kuza agashora abantu mu bifuti ukarebuga se kugacurira avuga uti reka nirire ninywere nibereho ikomereza iyo ni bimwe mu byabereye mu gihugu cy'abaturanyi tutavuze izina aho perezida yagiye gutaha robine buriya biriya bari ibintu byaba ngiye kubivuga ubundi gitifu umurenge sagakwiye kujya gutaha robine w'akagari bitewe n'urwego igihugu kigeze keretse byibura hatashywe nk'uruganda ruyungurura amazi gutu cyangwa se cyangwa se urugomero rw'amashanyarazi ibyo ni ukurangaza rubanda reka twamamaze gana kompanyi ya Lomé Motors and Transport tukugezaho imodoka nziza imodoka nshya imodoka udashobora guhura nayo mu muhanda ngo uhure n'ikibazo ujye wirirwa wafunguye kapo abatambuka bose bagukwena ni imodoka ziri mu moko atandukanye tubakodesha kuva ku munsi umwe kugeza mu gihe bitewe n'ikofi yawe tubafite imodoka z'amoko atandukanye ari Toyota VWT, Toyota Texera ariko wari uzi ko Toyota VWT igura miliyoni 200 ntabwo nari nzi uko ibiciro bihagaze Texera miliyoni 120 dolari ryarazamutse ayo mamodoka yose turayafite Toyota van urakoze kunyungura ubumenyi nubwo ntazi icyo ndi bubumaze sometimes ejo bishobora kubaho imodoka zacu rero Toyota van Toyota Coaster Toyota zindi ama hybrid tukagira ama pickup izi bakunda kwita Vigo zinyaruka tukagira kandi imodoka zacu zinywa make no zira za Hyundai ayayaya n'urusenda siko ushobora kuva i Kigali ukagera i Musanze ukagera Rubavu ukasubirayo akako ni kamwe gusa ariko kavuyeho dufite rero na za modoka za Hyundai z'amoko atandukanye tukagira Safari Cars imodoka zitwara ba mukerarugendo zibatembereza muri Nyungwe Akagera ndetse na n'Ibirunga Gishwati na Mukura n'ahandi yantu Nyaburanga tubafite imodoka zikura abagenzi ku kibuga cy'indege cya Kigali zikabajyana mu byerekezo bifuza kwerekezamo n'izibakura muri ibyo byerekezo zikabajyana ku kibuga cy'indege dufite za apartema hirya no hino mu gihugu ushobora kugira gutya wenda umuntu ashobora kwibaza ngo mbese ngo buriya ngo mufite apartema zose z'igihugu oya tuge turabaranga besa ubundi dukorana amasezerano na za apartema zo hirya no hino ubundi noneho twebwe twahita tubirangiza rwose utiriwe ujya mu bintu byinshi utiriwe wigora cyangwa ujya gushakisha araho baguhenda ntibaguhe serivisi nziza arahari serivisi nziza utahita umenya uko utahazi cyangwa se utamenyera byose icyarimwe ariko turakorohereza tukorohereza ako kazi kose aha ni ukuvuga ngo ukeneye ibindi bisobanuro dufite na tripu tariki 20 mu Kagera ababa babyifuza baza rwose dufite za kwasiteri zatwara abantu ababa bana iki byose ababyifuza rwose mwaza tariki 20 z'ukwezi kwa 7 dufite tripu mu Kagera kandi ku giciro gito ababyifuza bose turi tayari rwose dukeneye ibindi bisobanuro twasura urubuga rwa Lomé Motors and Transport ni www.lomemotors.com naho email ushobora kutwandikiraho niba ushaka kujya gutembera ku Kagera
nibindi byose twagiye tuvuga ni info@lomemotors.com. Noneho nimero dukorera hariya mu mujyi wa Kigali kuri Sainte Famille, urumva. Noneho ni ukuvuga ngo nimero za telefoni ni 0780 73 54 94. Waba uri mu mahanga ukongera akamenyetso ko guteranya 250. Reka dutangire na update. Amakuru atandukanye avugwa ku mutekano mu cyo mu burasirazuba bwa Congo. Yego, amakuru agezweho. Reka twinjire mu mujyi wa Goma. Umujyi wa Goma, ibyabaye mu 1998 byabanande n'andi moko cyane b'abahutu bararwanya ahantu bitazabuhene. Buhene ni hano mu marembo ya Goma, hano hejuru hirya y'ikibuga cy'indege, hirya hejuru haza amajengo. Bararwanya, induru ziravuga, abajere baraza bararwana, n'iki bazana n'imbunda zikomakomeye. Uyu munsi rero Boni havutse ikibazo, wenda turi buze kuza no kubikoraho mu kiganiro mu buryo burambuye. Abandande bamaze abantu babica. Dear Found, muryango yari NGO yabo mu bwoko bw'abahutu. Urumva? Noneho bageze iri ati aha, bavuga rurimi rw'Ikinyarwanda, batwika imodoka zabo, bicamo ubu bamaze kuba 8 bapfuye hariya. N'amamoto angahe? Uyu munsi ejo bwisha abandi twabonye icyo bita igisenge komunote y'abahutu yanditse. Iravuga ati muri kutwicira abantu, mwarabikoze Beni, mutwicira abantu, none birongeye tena, bivuze ko natwe turihorera. Dushobora kuba tugiye kubona itangira ry'imirwano yeruye hagati y'abahutu bo muri Congo n'abanande. Kuko mu mujyi wa Goma, urumva. Mu mujyi wa Goma kugeza amagingo yangaya ibintu birakaze, umuntu ari kurebana n'umunande bagahekenya amenyo. Ubundi rero reka twibaze tuti barapfa iki abo banande, kuki bari kwica abantu, bari kwica umuntu ari wese uvuga ikinyarwanda cyangwa se uvuga ururimi rusa n'ikinyarwanda cyangwa se ujya gusa n'ukomoka mu Rwanda cyangwa n'umukongomani uvuga ikinyarwanda? Uru rwango ruraturuka ku gutinya intambara ya M23 ko yagera mu bice batuyemo, akaba ariyo mpamvu bashaka kwicungira umutekano cyangwa harimo n'inzika z'igihe kirekire z'ibyo bagiye bapfa no mu myaka. N'inzika z'igihe kirekire kuko urumva bagiye banarwanaho. Ariko nanone abanande ni abantu batifuza ko hari abandi bantu bajya guturana nabo. Mu gitondo twabaye nk'ababikomozaho. Ariko ni ukuvuga ngo byanze bikunze bapfa kuvuga ngo aha ni iwacu, ahangaha ni iwacu. Ariko noneho bakumva imirwano iri kugenda yerekeza mu bice bigana iwabo, bagafata imyanzuro mibi yo kwica uwo babonye wese. Urumva atari mwene wabo. Mu banande harimo abari muri M23, mu bahutu barimo. Kugenda aho bakikoreza abahutu ubu bwabo ngo ni bo ngo bari muri M23, kuko abatutsi hariya kuhagera byo ni kata, ntabahari. Kugenda aho bakabikoreza umutwaro wa M23 wa nabo bene wabo barimo, wabonye ko batangiye kuwataka n'abanyabungu. Abanyabungu ni abashe. Urumva? None ukuvuga ngo buriya bwibone bwabo bwa bamwe muri bo, twe kuvuga bose bwa bamwe muri bo, ibi biraza guteza ikibazo mu mijyi itandukanye, kuko hari amakuru dufite yuko kujya muri za Ituri bamaze gufunga bariyeri n'abandandi abo mu bwoko bw'abandandi, kuko bari kwishyiramo abahema n'abahutu. Abahema bavuga ko ari nk'abatutsi batuyiriye. Bamaze gufata bamwe mu basore b'abanande, baravuga ngira ngo wabyumviye ko bavuze ngo natwe turabica.
mu miji itandukanye muri Congo dushobora kubona urwango rukomeye rwanzwe abanande bakaba bahagurukirwa kuko bari kwica abantu mu buryo buteye ubwoba mu buryo bwa kinyamaswa gutwika abantu Antoka bantu kwa mbaituliye sikala na kwa na akili mwa kidoko. Mando kui kweli bakitia imaji hele bakataa ba maneno maneno waki takwa taluma siyo. Bo, yetu lele siku siku kupitembo siku asoma. Siku aso siku afatu mungine bie siku akale tuna bengine benjetu benyibiko oku. Tuku asoma oku masomo ya grave sipa kwa ona oku. Siku akale tu bie me. Sa zingino takala ndugu etu kuku. Kama waingiza nda manona wayawai opa nafata kitu enye lilita oku, ifu watapatikana. Kama banakuta wenda dezote, bakia nabaku wa changamukia we. Ilfo, kama vile wako huku nduku wetu iturie, kala kubie, kala nabatu bie, basikuta wenda baiterehere. Ele njomu kwa sema na si, banduku wetu iturie, me siku wetu huku prezidema, siku asomo wetu ba masomo, masomo huku. Sine shagala huku ba miaka, bengine baku wakuta huku, ata siku wakala nda parasele bata utatu tatu, ine tuko lalamuka ku parcelle tu tuko chesa na batoto ya mwingine mzuri mzuri hapana si hapana si hapana tia tisinda ku fisio kule mambo kule kafanyikana mbaya si vile huku sita bataona si mbaya s'il vous plaît bordole kanyi kwa tuma nyi kwa tuma kule ovyo ovyo nyanja verifye ya ubie bandu kwetu s'il vous plaît nyanja verifye urumva uyu nguyu afite ubwoba yuko ibyo bari kuvuga abandi nabo bashobora kubishobora kubageraho urumva unakosa bya kusema njo unasema mugrupu uretse wumve nakarasha atuye njo banajua sasa jolase sana kupeta ile nyimona fabu bila biko na fabu kuna fabu tembo mngali ba brandi huku njo kuibwa viko huku mwituri uba njo kwenye viko ba kushuba kufave ndone deja tulimwambia kati mtu jana mugrupu jana na leo deja njo bana biapilike na kweli mtakona wa mtu nyo comment tuni mekisoma pande utawa mtu ju ajwe kinande junye be mko butembo munaza mtu banandi tike nyo kwa mkongo se unatoka ka pande tunda shuta ah kongo kweshi iko mna vengine tenda kuta bahunde tenda kuta ba nani ba lulu tenda kuta ba nyali tenda kuta batu gani ba mingi bana existe just utendo wa mtu paske ajwe kinande mwabraye etswa nero nene wabura biro bishinde tukendi shalo muituri mwana twamasha kugira tukalaba yo mamba ni mungu azanye byo nazi ere kuvuga ngo anga yavugaga yuko ngo abanda ndi barahantu henshi atandukanye bice kwica abantu kuko nabo ni baba bahize bya bibindi bindi urumva kandi aho batuye naho harayandi moko atandukanye y'abakongomani urumva ni ikibazo ngo nabwo umuntu akuye kuzira ko atavuga ururimi rwabo rw'ikinyarwanda ndetse wumve mbona bandante muko ba hypocrite tribale mpaka nivoa hivi mimi nasema mimi kikutana we mnande kunjia mimi kikutana we wapi wewe yuko kifo yako tu kwa malizana nao pale pale mambo kule kwenu tuko banusu muweke ituri ile na muzima iko banande muko kwetu partout kuikala kwenu kule na bashindaka kwetu siba tu Ituri kule kwenu tutakufa nusu memuyue ke oku hakuna kupona ushatuchimba chini ngo twebwe ngo turabizi ko na Ituri barahari ariko tubwiye ngo turi bakeye atari ko tuzica hanga tuzabica urumva urumva ikintu byafashe byamaze gufata indi ntera none mu mujyi wa Goma amakuru turi gukurayo turi gukurayo naho bari kureba na yingwe chavumilia iko nini kunaswa watu mpaka nivoa hivi mara hiyo miko anja na voisine voisin collègue jirani ku église mimi na uwa umuturanye urumva nuwo basengana nuko agomba kumwica urumva hano bintu bigeze paske hakuna justice ya kufira kutena ya kuleta nini justice ya mzuri jua ku nini kuproteje baema nani lotike muzima giziko hivye iko tu kuwana
Banande, we munande njia yangu usipite na mimi nisipite ku njia yako. Poetre, trose tro tumechoka. Tribalisme mpaka nivoa wapi? Mtatutesa mpaka nivoa wapi? Mungie chini ya kodeko, mungie wapi, paka siye, mtu afike kwenu na bapelekea franga na iku arudia, alienda kubakia kwenu muuwe yeye, eh? Munaraza, uwanya raza ni ya mafranga mungi. Hivi njoi inakuwaka, Ituri, a partir d'aujourd'hui, mutakimbia. Eh, mwenye pana kufa atakimbia, mwenye pana elumi ataona. Abijo mvise? No mjogo makuru dufite nuko. Bigiye gutangira so ibi byose kibyihisha inyuma nibura ry'ubuyobozi buhamye na baravuze ngo nta butabera buhari afasari no kujya twihore nta justice akaruta kandi ubwo karakamira amahanga bareba rero ubundi barangiza akavuga ngo M23 ngo irabeshya M23 ngayiriye ngo irabeshya oya araba M23 yavuga iti iki gihugu nta buyobozi gifite abaturage bararengana akaza abantu rwose bashyigikiye leta bakavuga ati murabeshya mwebwe mwibere mu zindi nyungu zanyu aha ibintu birakaze ibintu byakomeye reka boni twinjire muri Nyiragongo reka twinjire muri Nyiragongo ejo mundi nibwo twa nejo mu gitondo twabivuze ubwo abagera kuri 24 babaturage b'u Rwanda bari bashimuswe bashimutwa n'abasirikari ba Kongo bavuga urumi rw'ikinyarwanda ubwo ni bande nibatara abanyamasisi na rucuru ni FDL sibyo bari 23 harimo abagore 10 n'abagabo 11 n'abana babahetse abagore bahetse abana babiri noneho ni ukuvuga ngo uburyo bajyanywe u Rwanda rwo rwarumira uricecekera ni hariya mu kibaya ihano mu kibaye babajyanye ahantu bita reka ndebe kanyanja urumva kanyanja ni bari babafungiye baragenda barabazirika ariko icyo bita hari asigaye agatuti ubundi bavugaga ngo arya babazirikaga gutya agatuza kakajya imbere nibyo bita gushyira kukandoyi Tipe barabazirika bakajya baniha ikya kuzirika no umwana wamushize ari hasi umumama ewa cyo ntamenye niba wenda asanga barana bahohoteye bakafata no ku ngufu none barabwira bati kugira ngo tworoshye ingoyi amadorari 500 bgaro bita nkuru nziza ngo numwane ni wari ku negosiye amafaranga uru nziza uri gutoritira bene wabo nagahinda urumva noneho abaturage umuturage kumusaba 500 bari abaturage babagiye guhinga nibyo navugaga ejo mu byukuri abasanzwe abayeho mu buzima nyine buciriritse ubwo barahamagaye ya mirenge bahamagaye bikorakoramo hababonetse sa karanti 1400 by'amanyarwanda yaravuga ati ayo nayo koroshye iki ingoye niba gatuza kari kareze ubwo baragabanya gatoya baragabanya uko bagabanya rero buryo ko umubiri relaxinga n'ubundi mukanya birongera bikakurya Nyabuna turapfuye ingoma nahuye nayo nanjye bamfungiye igoma muri TD awawe uzabaze bobo mai badushize kudirisha gutya tukatunagana ukanagana bie ufacha kudirisha maguru na hafasha usko mufite ubuhamya twari batatu urumva ewa noneho baragije aravuga ati noneho amadorari 1000 rita tubarekura baba turage nanone bagenda bayishaka bishakamo ati nese ko nayo turi kubona 1000 turi kubona 200 are ati muyazane sabaye 330 ingahe 340 sibyo ya 340 bahita babarekura
barataha bagaruka mu Rwanda bose bagarutse mu Rwanda ariko se babafashe barenze umupaka bageze hirya abaturage bahariya bajya gushakisha ubuzima hariya na leta ntigimenye giye bagende cyero nicyo kintu cyo kwita n'abaturanyi umwe ibintu byo kwambuka umupaka rwose mu buryo butemewe ariko nanone boni tya tuvugisha ukuri bari abantu n'abaturanyi barashakana kugira ngo uzagenda ufate bari abantu uzabashobore bashakana bagira bate ndakora hiye usanga njewe na boni tuvukana umwe atuye hakurya undi atuye hakuno abantu ko bamanaje nka manaje ntabwo byoroshye biragoye ubu rero bose bararekuwe baratashye urumva imana ishimwe ko ari bazima imana ishimwe nta wapfuye urumva inyoroshye ariko abaturage bo muri ako gace babe maso pe babe maso bamenye ko amazi atakiri yayandi bajye bareba ariko ntibagereyo cyangwa niba bashaka kugenda bace mu nzira zemewe n'amategeko inda nayo ni danger inda aho ni muri Nyiragongo reka twambuke tujye rucuru nta kibazo kiriyo kugeza amagingo aya aho bita Kasege manza muri Rubero nawe hagiye gutangira kuba nk'isake aho niwe M23 yafungiye baraza bagahangana bakongera bagasubira inyuma bakaza bagahangana bakongera bakabasubiza inyuma urumva nayo ngayo ya Kasege Kasehe tubivuge mu Kinande Kasehe urumva reka tugarukiye isake mu gitondo habereye icyo bise snipers bamudahusha snipers by FARDC cyangwa banze kurikirane ofete hari ahantu ubushize twarabivuze yuko baraza bakambura M23 yibereye mu misozi nayo igavuga ati ntago mwambura abaturage bacu barababeshye igatangira ikazana abasnipers kwa kundi bihishe mu dusozi utangira kwambura isaso mu mutwe isasu mu mutwe mu gitondo nibyo byabayeho bagiye kwambura abamotari n'abaturage bari kwigendera abandi bavuga ati aho tubaboneye turakuramo nka batanu cyangwa icumi tap wa mbere tap wa kabiri tap wa gatatu tap wa kane ntagira urumbaza imibare y'abapfuye asigaye none wabari bari hirya barashe papa Bararas. Tekereza kurasa amasasu nta muntu muri guhangana ukageza amasaha atatu kugeza saa yine saa tanu ni imitungo y'igihugu ibihatikiriranye ngayo amasasu yumvikanye isake abasinayipa ba M23 barengeraga abaturage bakora muri ziriya ngabo za hariya za leta abandi nabo baravuga bati reka twereka twerekeza aho twumvise aho amasasu ava bararasa abandi barabihorera ngaya amasasu kubayumvise isake ngibyo ahandi hose wenda si hose ntago turi imana ariko aho twabashije kugera ni amahoro aho twabashije kuvugana nabo ni amahoro aho tutabashije kuvugana nabo kubera ibibazo by'amanetiwaka ubwo nabwo abahe makuru wenda niba ari cyabayeyo turaza kuza kukimenya ariko ahandi hose twavuganye nabo ni amahoro rubaya umutekano ni wose imirimo yarakomeje muri ibyo bice byose ni amahoro mboni twamamaze gana yes. Iduka Samsung ari cyo rugiye kongeraho nari ngiye kuvuga ku bijyanye na n'impunzi zo mu nkambi ya Mugunga zabaye nk'izigaragambya zifunga imihanda zisaba imfashanyo ubuzima bukomeje kugorana cyane ariko nubundi birababaje sintekereza ko ari cyo bari bubafashe nuko dutumikire abadutumye yego reka dutumikire abadutumye gana iduka Samsung 250 tugufitiye telefone z'amoko atandukanye ni telefone
za Samsung, telefone za iPhone. Dufite izi telefone nziza zasohotse muri uyu mwaka, ifoto yazo ntiwakwirirwa ukodesha kamera ufite ubukwe, umuriro ni iminsi ibiri utarongera gucaginga, fone zifata 4G. Tubafitiye Samsung Galaxy A04, A14, A24, A05, A15, A25, A35, A55, ndetse na iPhone zose zirahari. Garanti ni imyaka ibiri, tubafitiye kandi n'amaksesuare, sharijeri, ekuteri, pochete, anti-block, byose bya originale ku giciro gito cyane. Iduka ryacu rerere hariya kwa Rujende, ari etaje hari rwose, amfasi etaje nshyashya, aho niho dukorera. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0781 31 38 91. Aho waba uri hose i Kigali turahakorera, muri KCT Nyabugogo, ku Gisimenti no mu Giporoso ni Musanze. Nangaha i Rubavu Gana Prime Habo Clinic ni ivuriro rikugezaho imiti ikorerwa ku mugabane wa Aziya, mu bihugu bya Malaysia, Ubushinwa ndetse n'Ubuhinde na Philippines. Tubafitiye imiti y'umwimerere ikozwe mu bimera, nta kindi kintu kivangiyemo. Tuvura ivura indwara zitandukanye, harimo amadiabete, umuvuduko w'amaraso n'ibindi byinshi cyane, indwara nyinshi, yaba babandi bananiwe amabanga y'abashakanye, imugongo, imitsi, byinshi cyane. Nuvuga ngo dukorera hariya ku muhanda wa Madepo, ku muhanda ujya kuri Petite Barriere, ni umuhanda mushya. Mu by'ukuri ushobora kuduhamagara kuri 0788 99 05 76. Hirya no hino turahagera ku isi yose, umutu ushobora kukugeraho kuko dukoresha DHL Express ndetse ni posta boni. Tukadushake Magarambe atubwire uko bihagaze muri Kivu y'Amajyepfo, muri Kivu y'Amajyepfo. Magarambe Theodore. Kivu zombi zirimo ibibazo, ariko n'uburasirazuba bwa Kongo, boni turaje baragowe rwose. Magarambe yabonetse, mwiriwe Teo. Mwiriwe neza maisha. Makuru mumeze mute? Iyo muri umwana merewe ate? Mwiriwe neza, nta kibazo. Mumeze mute mwebwe? Natwe turaho, turashima Imana. Teo avulantene, twerekeze muri Kivu y'Amajyepfo. Ya urakoze cyane maisha. Mu by'ukuri muri Kivu y'Amajyepfo ngira ngo experience urayifite. Iyo byacitse ruguriya muri Noro Kivu, muri Kivu y'Amajyepfo, ugira ngo nta zindi nkuru zibayo. Usanye tugenda ducungira kuzi imboni zacu, iyo twagize amahirwe tukazibona. Aho imboni rero batugejejeho nuko ejo nakubwiye ko abakorera bakomeje guhunga mu bice ya teritwari ya Fizi, ahitwa Inganji na Uvira. Ahitwa Inganji na Mirimba, baganisha amatungo yabo ahitwa Irurenge handi. Ngo zanonzwa nahitwa kwa Gitongo, niho bari kuruza inka zabo. Ibyari byavuzwe ko hari aho bageze ngo bakocorana n'abapfurero n'ababembe. Abarembe bashaka kubambura inka zabo. Bariya ba ngomanzi to baraga babasubiza inyuma. Ariko bimwe mu byavuye mu majwi y'ababembe nuko ngo atari ingabo za Yakutumba, ahubwo ari abigize ingabo za Yakutumba kandi ari amabandi. Uwitwa Pastori Murongeca yabyutse atanga deklarasiyo ikomeye cyane, ashinja uwitwa na Ruvumbu ku mugaragaro yabanje kumwita Umunyarwanda, arongera amwita Umurundi. Kubera ko uyu Murongeca, Pastori Murongeca, ni umwe mu bantu bacuze umugambi muri 2017 wo kurimbura Abanyamurenge.
bangaza no kwirukana muri kariya gace bafatanije n'abandi benshi cyane barimo bari ababitakwira n'abandi tutakwirirwa turondora amazina yabo hano ariko kuva bakariya gato si tumaze iminsi tuvuga hagati yaba ya kutumba n'uriya ngomanzito twibutsa ko uriya ngomanzito ari mayimayi ya kutumba nawe akaba ari mayimayi umwe akaba ari mayimayi bishambuke undi akaba ari mayimayi nyine ya kutumba niko bamwita umwe na bimwe uyu murongo rero mu bujo yavugaga asa nyine n'usuzugura ababende abafurero asaba kubaza iwabo muri kari yabo bagasubira iwabo bavuga ati n'ubundi n'abanyamurenge ibibazo ni mu mwanzi zikunze nabo ntatazwagiranaga batari kumwese mu abanyarwanda ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bya bigihugu abapfurero nabo babaye abanyarwanda se abapfurero nabo barashaka kwitwa abanyarwanda uwo na ruvumbu nawe bamwise umunyarwanda amateka yiwe hari aho akoma koko ku banyamurenge twajya twibabwira maisha narakubwiye ko isaba na ruvumbu njye naramwiboneye twaraturanye n'ubukwe bwa nyina nabubayeho arishimbeero intebe njye twatukiriye bato rwose bakuru ba na ruvumbu bavukana babonyeho hari amasano rwose afitanye n'abanyamurenge hafi sicyo kigendera uyu munsi ariko wenda tuzabivuga igihe nikigera ese buriya bari guhunga iki icyo bari guhunga ni ukuvuga ko teritwari ya Fizi yitwa ko ari teritwari y'ababembe mu nama rero bakoranye n'ababitakwira hamwe n'ababembe ngo umwanzuro umwe wavuyemo ngo ni uko ngo abapfurero bagomba kuva muri teritwari ya Fizi none nabo bari guhunga kuko bazi ko ababembe bashobora kugarira amatungo abapfurero bafite ukuri ku ruhande rwo kubavuga batari ko ni umukongomani afite uburenganzira bwo gutura ashaka hose ati kuko muri ntuze muri provinsi teritwari y'abateritwari ya Uvira nayo ituyemo ababembe nabo bagomba guhandura utuwabo bagataha bakaja iwabo ni ukuvuga ko urabona bitangiye gusa neza na biriya by'abandande bari gukorera abandi bashaka kubirukana iwabo bakibagiza ko nabo batuye mu materitwari y'abandi ngabya ababembe bashaka gukora bahuje mentalite abandande biyumva ko ari abantu badanje bakomeye kariya gace ababembe nabo bumva ko muri Fizi nta wundi muntu ugomba kuvuga niko biba bimeze ntabwo byoroshye ntabwo bizoroha vuba ni nako twagiye tunagaruka ku kibazo cy'abanande nabo mu bwoko bw'abahutu n'andi moko nanone nacyo cyazamuye umwuka mubi ku buryo no mu mujyi wa Goma barimo kurebana ayingwe nyuma y'uko abanande badukiriye abo mu bwoko bw'abahutu ndetse na NGO yabo yitwa Dear Found bagatwika imodoka abandi bakicwa iki kintu ndumva wagiranye ikiganiro kirambuye na Professor Alexandre gusa ibyo icyo twabonye gikomeye bitangiye kuba ingaruka za ruriya rwango n'ishyari n'ubugome n'amadisikuru y'urwango yagiye agaragazwa n'abantu ngo bariya ba Nzangi ndetse twanakomoje ku buryo Nzangi yanga uvuga ururimi rw'ikinyarwanda iyo bigeze ku mututsi n'ibindi bifitanye isano urabibuka ajya gushinja Zayasi Ruberwa wari minisitiri wa desantralizasiyo yazanye ngo repubulike dominante kugeza aho Tshisekedi abyumva ari komine yaje kwesitara yemewe n'amategeko yarashyizweho n'itegeko rya minisitiri w'intebe urabona Azariyasi ahigwa ntiyongera anirukanwa no muri guverinoma niko nabivuga kugeza magingo aya ngaya urabona iki kintu nacyo kitari buzane indi ntambara iyongera ku ya M23 na Congo na leta ya Congo agiye kuba intambara mbi y'amoko niyo mbi kurushingi burya intambara y'umusirikare uhanganye n'undi mu mategeko iremewe
ariko iyo bibaye intambara y'ubwoko n'ubundi bijye bigora kwijira muzi uzi ko muri bimwe M23 iharanira icyo kintu kirimo ishari yimitswe mu bantu biba ngombwa ko ategurwa n'iriya jenoside tumaze iminsi tuvuga ifite ibimenyetso byuzuye FDLR yigishije amacakubiri akaba amaze gufata mu mitwe no mu mitima y'abakongomani benshi. Ni ikibazo, reka twumve Professor Alexandre. Aha, Theo, urakoze. Reka twumve Dr. Nako Professor Alexandre. Professor Alexandre muraho. Uraho neza? Yes, ni kuri Bingwa TV nagira ngo tuze ko tubabaze ibibazo bijyanye n'intambara ibera mu burasirazuba bwa Congo. Uyu munsi irabera muri territoire ya Rucuru na Rubero, ariko hajemo ibintu by'ubugizi bwa nabi bidasanzwe, aho bivugwa ko bamwe mu bandande bibasiye andi moko bari kubicirwa agasinyaguro batemagura, ndetse n'abanyamahanga. Biriya bintu byaba bisobanuye iki mu ntambara nk'iyi? Ese nta bategetsi bandi bakuru ba Congo baba babyishe inyuma? Muri Congo ubundi nta kintu kiba kidafite imvano. Urabona discours za Butondo zanji zitangiye kubyara amatunda n'ariya. Iriya z'urwango rw'amacakubiri guheza abandi, mu by'ukuri wenda wowe ntabwo uragera muri Rubero Beni Butembo. Yes, ariko ni n'ahantu hatuye ndabonamo kamwe. Ubu uramutse ushinzeyo na butike utari umundandi irahomba, nta muntu uzakugurira. Yes, nta muntu uzakugurira kugeza igihe wowe wenyine ufungiye. Niba wubatse inzu biragoye kugira ngo uzabone umuntu uzayigura. Icyo ni kukwereka yuko ari abaturage bakuriye mu bintu by'amacakubiri. Noneho rero ntago ikibazo ngiye ndagifata ndabanza muri Rubero, ariko noneho ndafata no mu bindi bice by'igihugu. Ariko duhere muri Rubero, hari amafoto yakwirakwijwe ejo by'umuntu bishaga urw'agashinyaguro bamuriza yuko asa n'abatutsi. Ariko isesengura twaje gukora abantu benshi baravuga ko ashobora kuba ari umuhema. Muri iki gitondo rero ku ma groupe WhatsApp y'abakongomani abahema bari kuvuga yuko bashaka kwirukana abandandi iwabo. Ati nimwe mufite ibintu muracuruza hano tukabareka, ariko mwebwe imutageze iwanyu imwe mu baba mbere bo gukora ivangura, kandi mwebwe hano turabareka mugakora ubucuruzi bwanyu, mugakora imirimo yanyu, mugakora mu kazi ka leta. Ariko twebwe twagera iwanyu tugomba kwishwa, dusa n'abatutsi, ibi ngibyo nibyo mudukorera. Bigaragara yuko rero biramutse bibaye bityo abandandi nibo batakaza muri afere. Gute batakaza bate rero? Abandandi uretse ko bangira abandi kuzi wabo, ariko bo bajya hanze muri province ya Oriental, abandandi baruzi Bunia, baruzi Kisangani, abandandi baruzi bakorera business zabo. Urabona Beni Butembo hegereye province Oriental. Ubwo rero ni ukuvuga ko baramutse bibasiye inyungu zabo, yaba bateje ikibazo gikomeye cyane. Baramutse bakoreye abandi nabo bakoreye ibyo bari gukorera abandi, abanda nibo batakaza cyane, kuko ni abantu b'abacuruzi n'abantu bafite mitungo hirya no hino muri Congo. Ndetse ni Kinshasa buriya hari karitsiye y'abandandi bubatse bakurikiranye ku murongo. Ni ukuvuga ko rero abandandi muri afere bayitakarizamo. Ariko mu gifaransa bajya bavuga ngo le tramway du racisme et le cimetière, inzira ijyana mu macakubiri ijyana ku kabuhi. Ubu rero njyewe abari abandandi ntabwo nakubeshya, urebye Kanyamayungu ukuntu hatuje, ukareba Kirumbu ukuntu hatuje, ikintu cyonyine cyabavana muri karakangaratete ni uko imvento bagira gutembera ya nibe.
nicyo kinyo n'icyo gukiza abari abantu bahari kuko tuzaya twitondera ibintu nabo twabako ari abandi andi bose yes buriya twatubaye tugize tu tukabije tubuze tuti n'abandi andi bose oya n'abandi andi bamwe bakoreshwa n'abanyapolitiki yes kubera inyungu zabo bwite ariko haramanda andi bumva iki kibazo bakabona ko ari kibazo gikomeye gishobora namo kubagira bingaruka urebye no kuri za audio na turi gukurikirana muri iki gihe haramanda andi bari mu mazone ya inventor bakangurira abantu kubana basaba yuko abantu bose babana ubwo rero abo bandandi rero inventor igezeyo baba benshi hari n'abatinye kubivuga kugira ngo batabita abanyarwanda icyo rero ni kimwe tuzi kubanda tumwe kuri spira bya bayi butembo tujye na handi Kongo isa nkaho iri kujya mu cyobo kuzivanamo bizayigora ibyo nyibyo byabanda ni biraza byongera ku kibazo cy'abanyakasayi kimaze iminsi n'abarubakati n'abanyakatanga kikaza cyiyongera ku kibazo cy'abateke n'abayaka kikaza cyiyongera mu bibazo twumvise ejo bundi hagati y'ababembe n'abafurere bigaragara ko igihugu mu by'ukuri kisekedi mu kunanirwa kwe yananiwe kuhuza abakongomani icyo rero twitwe twatona tujye kujya muri periode ya ndi yo muri 1960 na 1965 aho mu butu igihugu yakemanye mu mwobo akongera agahuza abazayirwa na n'umuni akaribihe tukigenderaho ariko kuva mu butu yahava bigaragara ko nta mutegetsi washoboye kongera guhuza abakongomani tubere kuri Laurent Désiré Kabila Kabila yagerageza mu ntege nkeya ze yagiraga intege nkeya nawe ariko kisegedi noneho aje guhura igihugu agiye kucyoreka hanyuma mwigeze gukomeza kuri kuba bamwe mu bategetsi nka Nzangi ari mu bantu ba bivugwa ko aribo bakoze uriya mushinga wo gushyiraho abazarendo ndetse aja no kubatangiza ku mugaragaro mu kigo barimo babatoreza mu byo bintu byabo ngo by'ubugome n'ibiki hari ndetse n'abandi bari uriya wari guverineri wa Nord Kivu ndi witwa ngo Nigeria Paruku n'abari gushyirwa mu majwi ko banyura inyuma bakabwira bene wabo ngo barimbure hari izindi ngero zagendaga zigaragara aho usanga na za kaminuza aho ziri mu mujyi wa Goma aho ziyobowe n'abandande usanga bashaka gutoteza andi moko ibi bintu bijya bivahe mu byukuri ibi bintu by'abandandi kwironda nta kubeshya ntabwo ari ibintu byaka kaje n'ibintu bimaze iminsi wagira ngo biri mu maraso niba ari uko bafite teritware batuyemo bonyine ntabwo njya mbimenya neza ariko ni abantu batajya basiporta andi moko ikigo iyo kibaye n'umundandi usanga n'abamwungirije n'abakolaboratere bahafi bose ari abandandi ntabwo ari ibintu rero bishyuye uyu munsi ni ibintu bisa nkaho biri mu maraso yabo Muhindo Nzagi ubundi ni minisitiri w'ubushakashatsi w'amashuri yisumbuye amashuri ya za kaminuza ndetse n'ubushakashatsi amashuri ya za kaminuza ariko kubona baramuhinduye baramuhinduye ariko icyo gihe yakoraga icyo gikorwa niwo mwanya yari afite nibyo noneho ukibaza ukuntu minisitiri utari wa defense atari minisitiri wa interior décentralisation na sécurité ukibaza mu ministre wa enseignement supérieur et universitaire ari ujya gutangiza ibikorwa by'abazarendo ibyo nakubiro ibintu bidasanzwe bigaragara yuko umushinga rwose yari umushinga we buriya niwe yabwiye Gisekedi cyatangiye w'Gisekedi buriya ni umusivire ntabwo azi ibintu bijyanye n'umutekano kandi ko bimaze no kugaragara urebye ukuntu ingabo ze zigenda zitindwa bigaragara ko imitangire ye iri hafi cyane aba rero ndi kuvuga ngo abandandi ikintu bari gukora umukino bari gukora ni umukino ushobora gutuma nabo ubwabo barimbuka kubera ko urabona ko noneho emvetu bageze iwabo ndetse bikaba byaranazanye n'ibibazo cyane muri guverinoma y'Kinshasa abandandi bavuga ati no muradutereranye twebwe twarabafashije kugira ngo turwanye emvetu ariko ntabwo FRDC irimo gushyiramo imbaraga kugira ngo irwanye Mventura kandi yageze iwacu
ariko bakirengagiza yuko na hari ya Zarucu ntago MVT hafashe kubera ko guverinoma bishakaga ubwo rero habaye urwikekwe batangiye gukekana bamwe bavuga bati harimo abagambanyi abandi bakavuga bati no nubwo mu rwango twebwe FARDC ntacyo dukora ariko bari aho bari kugera bari gushyiraho abayobozi b'abandandi abashef disipline n'abandandi kuvuga ku bwanyu namwe mutavuga rumwe mu by'ukuri biragaragara ko ubwabo iyo umuntu yatsinzwe uburyo batangira ngo gukekana yuko harimo bamwe bari kugambanira abandi ya tuki kuri nzange hari urundi rugero wenda natanga rugaragaza urwango rukabije ndetse ruhera ku batutsi reka mbivuge gutyo mu mwaka wa 2019 ngira ngo warabibonye Kinshasa aho ashaka kubambisha Jarias Ruberwa ku musaraba biakurishaho komine ya Minembwe yavuga ko ngo ni Republique de Minembwe ndetse nyuma yabwo bishobotse Jarias yirukanwe muri leta azana kubyigamba iwabo ibi bintu z'urwango ruhera ku batutsi murabona atari umupango wateguwe na Congo kuko mwari mubikomeje mbere muri Congo umuntu wese uvuga urwango wese arashyigikirwa agahabwa umwanya akaba ari umuntu w'ubwo uba populaire ni ukuvuga ko mu by'ukuri politiki y'urwango n'amacakubiri leta irayishyigikiye kuko twabonye ibibazo byaje igihe bavuga ngo komeni ya Minembwe azari yasabye kwisobanura muri parlema byarabaye birebire bitakwira bavuga ibintu bavuga ko ari Republique de Minembwe icyo kintu cy'urwango cyane cyane iyo uvuze urwango rwa nk'umututsi umuntu ushyigikirwa niwe uvuga ko ari umunyapolitiki uhamye bigaragara yuko mu by'ukuri leta ya Congo ishyigikira ari amacakubiri ayo macakubiri rero akaba ari amacakubiri ni ukuri urumva ko bavuye ku mututsi barafata n'umuntu wese usa n'umututsi amacakubiri yaje wowe wibaza ko ari ikintu cyiza ariko nawe ubwawe akugeraho batangira gufata abantu bose barebare bafite amazuru meza ya conde bakavuga ati n'abatutsi bakabica inzirakarengane babonye umupolisi wapfuye w'umunyagasayi bamuziza ko ari umututsi kandi ari umututsi nubunguwo umuhema ni umukongomani nta n'ikintu apfana n'abatutsi ese wenda gusa ariko mu mateka nta mateka bafitanye n'abatutsi aya hafi cyangwa aya kure none se umuntu wese umuremure ufite izuru ubungubu muri Congo ntabwo agomba kubaho ibyo ngibyo rero politiki y'amacakubiri ni ukwirwanya abantu biva inyuma kuko amacakubiri aho ajyana abantu aho ajyana ahantu habi ni ukurimbuka tugaruke rero kuri M23 arirwo rwitwazo bariya bamwe mu bandande babivuze neza cyane ati ni bamwe ntabwo ari bose bari kwitwaza buriya M23 urabona umurongo ishobora gufata muri biriya bibazo mare ya materitware ameze kuri uzabuwe biroroshye cyane reba njye mfite abantu tuvugana bikanyabayonga kuva M23 yahagera kandi babandandi ntabwo uruva ngo ni abantu bafitanye isano n'abanyarwanda iyo mbonye akanya nkabaganiriza arambwira ati n'aka kanya turi gucuruza n'aka kanya turashaka uburyo tuca muri zone ya M23 tujya ikiwanja n'aka kanya turashaka igi gicanga mu by'ukuri M23 aho yafashe nta macakubiri ahari hari n'umutekano nuko niba amacakubiri adahari n'umutekano ukaba uhari ikindi umuturage se aba akeneye ni iki ni ukuvuga ko kugira ngo M23 nigere ibutembo ntureba ni kanyamangare gabura hajya hari imyigaragambyo kwa magana abatutsi ariko ubu M23 hagera byararangiye ni ukuvuga ko ni ukurwanya ababi babarimo kurwanya abo ngabo niwe ugomba kurwanya asigaye abaturage ukabareka ukaba umutekano nyuma y'umwaka wigisha urukundo hagati y'abakongomani abantu bagera aho abaturage n'abana beza bagera aho bakayoboka kandi bagakurikira politiki cyane cyane politiki nziza
hari proposi numvise z'abantu bashavujwe na biriya buriya bwicanyi ndetse naza no kwibaza ndetse ikibazo cya mbere aba banyamahanga baba humanitaire barimo kwicwa bo baraziriki ko wenda ikibazo cya abandande bari kuba bafite ishyari n'abandi bakongomani icya kabiri bariya bakongomani ubishije bamwe bo muri Ituri n'umubabaro mwinshi bavuga batari ko abandande bari iwacu natwe twifata turihorera abahutu nabo numvise banasohoye n'itangazo ntabwo twifata ibi bintu murabona umuriro utagiye kwaka mu yindi sura nibyo natangiye nkubwira natangiye nkubwira yuko nkwereka ikibazo gihari abafu rero n'ababembe abanyakasayi n'amakatanga abayeke abayaka n'abateke abandandi n'andi muko abanyatura n'abazarendo b'abanyanga b'abahuni nabo muri sacyo hamaze imitse hari ibibazo hari ibibazo abahutu bakicwa bishwe n'andi moko y'abanyanga n'abahunde baba mu bazarendo mu by'ukuri aho turi kujya ntabwo ari heza ntabwo turi kujya ahantu heza cyane cyane muri zone ziri kontorore na leta biragaragara yuko hagiye kuba akaduruvayo isubiranamo ry'amoko kandi nawe urabizi muri Congo yaba imisubiranamo nta muntu urenga umutaru ubuzima buba bwahagaze ubwo rero ni ukuri ni ugusenga tugafasha tugasenga yuko Congo yabona abayobozi bazima bashaka kubaka igihugu kandi bashaka guhuza abaturage dusoza wenda umuntu yakwibaza ndetse uko hasa n'aharimo ikintu cy'urujijo emeventure ko ayifashemo biriya bice bituwemo n'abandande bayakira nka Yezu i Yerusalemu aza kwimba ku rundi ruhande ukumva amadisikuru yari mu ishyari ibyo ni ibyo byo byaba bisobanuye iki na kwa profesa no birumvikana urumva emeventure nta nubwo yageze muri Rubero ariko nta nubwo ari zo zone za mbere zifashwe zirimo abandande kubare hari rucuru harimo abandandi kako hari rucuru hari abandandi kiwanja majorite n'abandandi irwinji hari abandandi ikibirizi nubwo ari muri rucuru hari abandandi ikasharira hari abandandi ikibingu hari abandandi ikirima hari abandandi bulanda aho bita kuri mine hari abandandi ni ukuvuga ko hari ikintu kimwe njyewe mbona aba inkozi z'ikibi zikoreshwa na guverinoma nizo zizana biriya bintu iyo rero emvesi ifasha ahantu za nkozi z'ikibi zirahunga hagasigara abaturage bazima abaturage bazima rero nibo bakorana na emvesi nabo emvesi ivanamo abayobozi abaturage kandi burya ntuzajye wibwira ngo abaturage nta bwenge bafite nubwo mwaba muri kwica abantu mu kurya abantu muri kubatwika abaturage bavuga ati ibi bintu ni bibi ubutegetsi ariko bakabura aho bavugira yemventurije rero kugira ngo bakwereke yuko bya bindi wakoraga wowe guverinoma ari bibi bakira ba bandi bakurwanya ku mugaragaro bishimye niyo reaction y'abaturage niyo reaction umuturage kukwereka yuko wowe ibyo wakoraga ntabwo yarabishyigikiye nicyo gituma uriya wakurwanyaga aje akamushyigikira nyakubahwa profesa dusoza ikiganiro arabavuga ko ibimenyetso bya mbere bigaragaza leta iri gutsindwa no guhemukira abaturage no gukora ibyaha ndengakamere ese biriya byaba ari ibimenyetso ko Tshisekedi ashobora gutsindwa n'iyi ntambara mu by'ukuri Tshisekedi numvise yarohereje profeseri Kibanda kujya kwinginga Lorenzo yuko yamufasha bakavugana ariko yihishe bigaragara yuko Tshisekedi kuva Kanyonga yafatwa ntabwo agomba ko atameze neza ntabwo ari na Kanyonga gusa hari ikindi kintu cyababaje ko n'ukuntu bakirwa n'abaturage bavuga ati burya abaturage ntabwo badushyigikiye ikindi nari ndi Rubavu nakurikiye radiyo zo muri Congo
bakangurira abaturage kudakurikira M23 bigaragara yuko Kongo ntago ishimishwa no kubona abaturage bakira abarebere kuri ya levu kuri ya nivu ya rwego rwarateye ubwoba bakaba ati none na diskuri ya nanga yifuriza independence abaturage bigaragara yuko gisigede ntwa yabonaga intambara isa nkaho abyumvira kure ariko kuva batanyobyerekanya abayonga bageze ikirumba akangiye kubona ko intambara igenda yihuta igenda buhoro ariko iragenda noneho yihuta ku buryo budasanzwe akaba rero yatangiye kuvuga ati aba baturage mfite bashobora kuba bashyikiye M23 nubwo gusitari yahagera nkaba rero kuvuga ngo M23 zafata igihugu cyose ni ukuri ntabwo nabimenya kuko nge ntabwo nkorana na M23 ntabwo nzi imigambi yayo icyo ko dukora wenda n'ubusesenguzi gusa ikindi ntabwo nzi gahunda yabo ngo mvuge ngo izafata igihugu cyose izagarukira aha ibyo nabangiye kubesha profeseri ukiri aho wenda nanjye si ibyo nashaka kuvuga cyane nashaka kuvuga tese ubu yatangiye gutakira amahanga mwarimu bikomojeho imishyikirano irashoboka ngo imishyikirano irashoboka ariko igisegi arayitinya nicyo gituma yohereza abo bantu rwihishwa ayitinya kubera iki yagize umwanya wo kudiyaboliza M23 ajya muri parama avuga ko ari abateroriste urumva rero kugira ngo ugaruke uvuge ko ba bantu noneho ubagaruye mugiye kuvugana nabo ari abakongomani bisekedi nawe politike marabitinya bishobora gutuma nawe regime yigwa abaturage abanyapolitike afatanyije nabo muri Union Sacre bakamugiraho bakamuvaho icyo atinya rero agutinya ingaruka zishobora guterwa niyo mishyikirano ashobora kugirana na M23 nta kindi gituma bitinya kandi hari n'ikindi yavuze yuko we aza negosiya n'u Rwanda aho kunegosiya na M23 noneho agiye rero muri uwo mukino wo kujya kunegosiya na M23 kandi yaravuze ko u Rwanda rumutera urumva ko harimo ikintu cya danje ku butegetsi bwe ni nacyo atinya cyane rero turabashimiye cyane Imana ibamugisha murakoze urumva ibintu by'amoko byatangiye kongera gusakara byamaze gufata indi ntera urumva muri side Kivu ababembe n'abapfu rero muri noru Kivu hadutse noneho abanande n'abahutu boni reka dushimire Professor Alexandre abivuye imuzi ariko icyo kintu gusa Kongo y'ubwayo izasengwa n'abakongomani Kongo ubwayo nibakenera kuyubaka bazayubaka ariko birababaje ko biganisha mu kuyisenya sinzi impamvu umwuka wo gusenya no kwicana wandura cyane kurusha uwo kubaka n'ikibazo poni n'ikibazo rwose ya reka dusoze kadusoze tubashimira cyane mwese mwadukurikiye reka dushimire mugenzi wacu wadufashije ku buhanga bw'ibyuma Alfred reka ngushimire Maisha ko twabanye muri kiganiro nanjye ndi Boni Buranga dushimire n'abakunzi bacu bakomeje kutwereka urukundo mu buryo butandukanye amahoro y'Imana nakomeza kubana namwe.